Mbwiza ukuri, uje wenyine? Bimeze gute? Sobanura ibyo byayo. Yoti. Aho umuntu gituma uba uvuye he bose? Bro, Mane uvuye. nawe. Oya, mbwiza ukuri, uvuye. Ibyangwe byonyine mbamagaze papa. Ugiye gusenga se? Hano hari urusengero? Ngiye gushaka ibyana hariya mu biryo. Hano hari urusengero, okay. Abana barabuze. Komeza ushaka bifunze ibyaha. gutyo no kugira utwake icupa bose. Oya, wowe shaka ibyaha. Nuko nabonaga ubona nagenda mani. Shaka ibyaha se. Oya, oya, oya. Wenda mwibuke no kundabura. Make yanjye rwose twararuranye kubera iminsi. Noneho kabisa ni gucata n'abantu, ariko uyu munsi noneho chat iriho abantu benshi kabisa. Mbura umuntu noneho ducata kabisa muri cyana cy'ikibebi njyana nacyo kize kunjya ku izi note zanjye, noneho nifite njye kukigurira nk'akantu twiriye.